reka twongere tubasuze inshuti bavandimwe mwese mudahema kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amoro y'Imana akomeza abane nawe muri gahunda murimo zitandukanye. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu, ni ku itariki ya gatandatu Ukuboza 2023, aho tugiye kugaruka kuri mu makuru akomeye arebana n'umutekano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Munyemere muri aya makuru twibande ku ngingo irebana n'ukuboko kw'ingabo z'u Burundi mu mirwano ikomeye ikomeje kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko bisanzwe, iri ni isesengura makuru tugiye kubagezaho dufatanyije n'imboni yacu iri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akaba akurikiranira hafi ibibazo bijyanye n'imirwano ndetse n'ibindi bitandukanye bijyanye n'umutekano muri iki gihugu. Bwana Omar Shukurani, waramutse. Naramutse. Yego, nkuko nari ntagiye mbivuga, ndagira ngo tugaruke ku kuba igisirikare cy'u Burundi gikomeje kukuba kivugwa muri iyi mirwano. Tugaragaze amwe mu makuru akomeje kugenda ashimangira ko nta kabuza iki gisirikare kiri kuba cyagaragara muri iyi mirwano. Yego, nta kibazo. Ngira ngo wanyemerera nkakubwira ingingo turi bwibandeho ndetse nuko turi buze kuba twageza badukurikiyeho amakuru. Ngira ngo turahera ku makuru arebana n'uburyo M23 kuri ubu ngubu iri kubura ibirometero bitanu gusa ngo ifate umujyi wa Mushaki. Turi buze kugaruka kuri update zijyanye n'imirwano yabi yabaye ku munsi w'ejo ndetse nuko muri iki gitondo bizindutse. Ni mugihe kandi muri aya makuru turi buze kugaruka ku kuba ingabo z'u Burundi zamaganye zamaganye ndetse zinihanangiriza M23, ibi turi buze kubigarukaho. Ni mugihe kandi muri aya makuru turi buze kugaruka ku kuba M23 iri kugaragaza ko ingabo z'u Burundi zikomeje kurasa ibisasu mu baturage. Ni mugihe kandi turi buze kugaruka ku basirikare b'u Burundi bakomeje kugwa mu mirwano, aho umubare ukomeje kugenda uzamuka umunsi ku munsi. Bwana Shukurani, ndakumva. Nizi ngingo ngira ngo tugarukeho muri aya makuru agezweho muri iki gitondo, ngira ngo mfashe unyibutse ndetse wibutse n'abadukurikiye uko imirwano y'ejo yarangiye mbere yuko twatangira tukanzika update zigezweho muri iki gitondo. Urebye imirwano yo ku munsi w'ejo yari imirwano nanone itoroshye ku ruhande rwose. Navuga yuko n'ubundi ari urwa FARDC n'abo Barundi bose bafatanyije, aho bakomeje n'ubundi gukosorwa na M23 mu bice bitandukanye bagabyemo ibitero. Cyane cyane rero ibintu byakomeye n'ubundi byakomereye kuri uriya musozi wa Mushaki, aho buri wese yashakaga kuba yawukontorora, ariko n'ubundi biza kurangira mu by'ukuri FARDC itabashije gukura M23 muri biriya bice. Ikindi yari imirwano irimo uburakari bukomeye cyane ku ruhande rw'Abarundi, kubera yuko bari bameze nk'abarimo bariyahura bitewe n'abaturana n'abasirikare benshi bari bamaze iminsi bicwa na M23, cyane cyane kuri uriya musozi, kuko hari ahantu rwose biciwe ari benshi cyane, harimo n'abamajoro babiri. Ngira ngo nakomeje kubona amafoto yabo ndetse n'amazina yabo. Ibyo ngibyo bigatuma biyahura mu rugamba, ariko nanone ejo bakaba yaririwe mu rugamba nubwo kwirwa babeshya isi yose yuko nta mirwano barimo, batarimo barafatanya na FARDC. Ariko n'ubundi ni ibintu bijya hanze, ni ibintu bigaragara, ntabwo abantu bazapfa ngo mubahishe, ntabwo bazafata imyambaro yabo, ibyangombwa byabo ngo bihishwe, ntabwo byashoboka. Nuko rero urumva rwari urugamba rukomeye, ariko mu by'ukuri nanone ihuriro rya FARDC ntacyo ryabashije kuba ryageraho, ahubwo n'ubundi yakomeje kubaho kubabara kuri urwo ruhande. Yego, nk'uko bimeze kugeza ubu ngubu kuva mu gitondo cy'ejo kuwa kabiri ku itariki ya gatanu Ukuboza 2023 ku masaha ya saa 12:00 nk'uko wabitubwiye, habaye imirwano ikaze muri lokalite ya Musongati mu gace karebana na Rutobotobo muri teritwari ya Masisi ho mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Wari watubwiye ko ari imirwano yari iri kuba hagati y'ihuriro ry'M23 n'ihuriro ry'ingabo za Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse na FDL ifatanyije na Wagner Group ndetse na Wazalendo. Utubwira ko ingabo z'u Burundi ziri kugaragara muri iyi mirwano. Ni mu gihe kandi watubwiye ko kugeza ubu ngubu
mu gace ka Mushakyari amaze kugera abaturage benshi bahunga intambara. Ese kugeza muri iki gitondo tuvuga ibi ngibi, urujya n'uruzo rw'abaturage bahunga rwaba rwagabanutse bimeze bite? Urebye kugira ngo muvume abaturage bagabanuka hano muri Afurika Demokarasi ya Kongo bizagorana, noneho ngo muri iki gihe ubona yuko intambara imwe iba ikomeje kumera nabi, ntabwo rwose byoroshye kubera yuko abaturage noneho barimo barahunga umusubirizo mu mujyi wa Goma, byo ntibisanzwe, harimo n'abatangiye kwerekeza muri Kivu y'Amajyepfo. Urumva guhunga ko kuracyakomeje, abaturage baracyahunga rwose, wenda vuba ngo akiri mu gitondo, ariko mu by'ukuri benshi baba batangiye kuhagera, baza bamwe bashaka kujya mu nkambi iyo za Kanyarucina, bashaka uko abaturage babacumbikira n'ibindi, ariko guhunga ko biracyakomeje. Yego, guhunga biracyakomeje. Ni mu gihe kandi agace ka Mushaki kirimo ingabo z'urundi ndetse na Wazalendo ndetse na FDLR. Ni mu gihe kandi nk'uko bizagaragaye mu butumwa bwatanzwe n'ubuyobozi bwa M23 by'umwihariko umuvugizi w'umutwe w'inyeshyamba M23 mu bya politike Lawrence Kanyuka, ku rubuga rwe rwa X yashyize hanze inyandiko ziburira imiryango itandukanye ku ingaruka ziri bube zibiri kubera ku rugamba bahanganyemo na FRDC n'abambari babo ziribuze kuba zateza ibibazo bikomeye igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse bagaragaza ko ingabo z'u Burundi ziri gukora amabara. Kanyuka rero yavuze ibi nyuma yuko bashinja ingabo z'u Burundi zo muri East African Community Regional Force kwifatanya na FARDC na Wazalendo, kandi bizwi neza ko zaje mu butumwa bwo kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi kandi bikaba byatumye umuvugizi wa M23 mu bya politike Lawrence Kanyuka amenyesha abagize akarere ko ari ibintu biri kuba binyuranyije n'amategeko, amenyesha amahanga ko ibi biri guteza ibyago bikomeye. Mu gihe kandi yagaragaje ko igisirikare cy'u Burundi gikomeje kurasa ibisasu bitarobanura mu bice bituyemo abaturage. Mu by'ukuri bwana Omar Shukurani, ndakumva kuba izi ngabo zikomeje kugaragaza imyitwarire M23 igaragaza ko ishobora guteza ibyago abaturage, ubona biterwa n'iki mu gihe izi ngabo zaje zizi amategeko ndetse n'amahame azigenga? Zaje zizi, ariko nanone harimo kuboko kw'abaperezida bombi kubwumvikane bakoranye mu buryo bwo gutabarana ariko mu buryo budasobanutse. Urumva uko byagenda kose biraterwa n'imbaraga n'igitutu bari gushyirwaho n'aba bayobozi. Ndavuga perezida Félix Antoine Tshisekedi ndetse na Evariste Ndayishimiye nibo bahedinze, ntabwo umurwanyi yakwifata ngo ajye kurwana ngo afate initiative yo kujya gutabara cyangwa gukora imirwano abamuyoboye badafite mu kuboko. Icyo nyine kiriho, barimo barubahiriza nyine ibyo batumwe n'ababayobora. Yego, Lawrence Kanyuka nk'uko yakomeje abivuga yavuze ko imubirindiro bya M23 byegera atuye abaturage, uruhande rwa Rete FARDC n'abambari babo barimo FDLR Wagner Group Wazalendo ndetse n'ingabo z'Urundi bakomeje kuharasa ibisasu. Ibyabaye ku munsi w'ejo, amakuru kugera aho habari abaturage baguye muri ibi byabaye? Yego, barahari nubwo nta mubare precise mpite, ariko abaturage barahari. Rega aho intare ngo zirwane ibyatsi nibyo bihababarira, harimo n'abatarabari kwicwa n'ibisasu bakicwa n'ubuzima bubi bitewe n'ingendo kujya kunyura mu mashyamba, ubwoba n'ibiki byose, ariko n'abaraswa rwose biraba kubera yuko ari amasasu arimo aravuga hariya y'abari kuri iriya misozi, aragera no mu mijyi, aragera no mu mujyi wa Mushaki, aragera mu bice bitandukanye birimo abaturage. Urumva barimo barapfa rwose. Yego, nk'uko bisanzwe M23 isoza ubutumwa bwayo igira iti M23 irarwana irinda abasivili barengera. Ku munsi w'ejo byakozwe gute? Urebye M23 mu buryo ikoramo ibyo bintu, akenshi ni ukuburira abaturage cyane cyane aho babona imirwano irimo irasatira, ikindi bakagerageza kuvana imirwano mu masantere ahubwo bakayerekeza mu bice n'ubundi by'amashyamba n'imisozi. Nibwo buryo bakunda kubikora. Ikindi hari imisozi usanga irimo inzuri cyangwa se ibikuyu by'inka, noneho bakagira inama nyine
abo ngabo baje kuragira abashumba kukwigiza hirya amatungo yabo aho ahatari imirwano nyine kugira ngo babone ukuntu barengerwa ni nk'ubwo buryo bari kubikora ubundi mu masaha y'ijoro nabwo bagakora amapatrouille atandukanye kugira ngo hatagira udutero shuma tuza tukibasira ibice bitandukanye birimo abaturage Yego mu byukuri nkuko turi kubigaruka tugaragaza ukuboko kw'ingabo z'u Burundi muri iyi mirwano nyuma yuko Bertrand Bisimwa yaramaze gutanga ubutumwa agaragaza ko ingabo z'u Burundi zizindutse zirasa kubirindiro by'M23 bidatinze igisirikare cy'u Burundi cyagize icyo kivuga aho igisirikare cy'u Burundi cyatangaje ko cyamaganye kivuye inyuma amagambo ya President Bwana Bertrand Bisimwa mu kuba yafashe leta y'u Burundi avuga ko abasirikare bayo bari mu mirwano iri kubera muri territoire ya Masisi nkuko rero byatangiye hari mu gitondo cy'ejo kuwa kabiri ku tariki ya gatanu kuboza Bisimwa yatangaje ko ingabo z'u Burundi ziri mu butumwa bw'amahoro bwa East African Community zinjiye mu rugamba zirasa ku birindiro by'M23 yagize ati mu birometero mu bitero byihuriro rya leta ya Kinshasa ryadushojeho ingabo z'u Burundi zibarizwa muri East African Community ziyunze n'imitwe y'igisirikare cy'u Burundi FDNB iri mu masezerano yo kuba baza kugarura amahoro muri iki gihugu guhera ingabo z'u Burundi zose ziri mu ihuriro rya leta ziri kufatanya n'ihuriro za leta ya Kinshasa bari kurasa M23 bayirwanya ni mu gihe umuvugizi wa M23 nayo ku rwego rwa politike bidatinze Lawrence Kanyuka nawe yemeje amakuru agira ati turamenyesha karere abenegihugu n'abanyamahanga na East African Community ku ingabo z'u Burundi n'abarundi bari muri East African Community ko bihurije hamwe n'umutwe umwe w'ihuriro rya leta ya Kinshasa ririmo FARDC FDN n'abacanshuro ndetse n'abazarendo bagaye bitero ku birindiro byacu ni mu gihe kandi igisirikare cy'u Burundi mu butumwa cyatangaje cyanyuje ku rubuga rwa X cyatangaje ko ibyatangajwe na Bisimwa ari ibinyoma kuko abasirikare bacyo bari mu butumwa bwa East African Community batigeze batandukira ubutumwa boherejemo yagize ati FDNB iramagana amagambo y'ibinyoma yatangajwe na President Bisimwa wa M23 avuga ko abarundi bari muri East African Community binjiye mu mirwano iri kubera muri Kivu y'Amajyaruguru ni mu gihe kandi igisirikare cy'u Burundi gisobanura ko ingabo z'u Burundi zibarizwa muri East African Community Regional Forces zagumye mu birindiro byazo kandi ngo nukuri kurigaragaza ongeye ko M23 ikomeje kushotoriza ingabo bityo rero ko ari ubwo zazafata ingamba ati abasirikare b'u Burundi baracyari aho bashyizwe ndetse ibi birego M23 itangaza ni ibinyoma kandi kuri ubu ngubu bishobora kuzarangira dufashe ingamba zo kwirwanaho bwana Omar Shukurani ndakumva kuba igisirikare cy'u Burundi gikomeje guhakana aya makuru ndetse twanabonye hagaragara amafoto y'abasirikare b'u Burundi bavuye mu birindiro byabo ikicanga bishatse kuvuga iki mu gihe bahakana amakuru kandi hari ibimenyetso bifatika biba byamaze kuba byagaragazwa birashaka kuvuga kwirengagiza birashaka kandi kuvuga gukomeza gukina umutwe wa politike ndetse n'amacenga ya gisirikare kugira ngo nyine babeshye isi yose nyine ko nta kuboko bafitemo ariko n'ubundi uko byasa kose bizagenda bigaragara kubera yuko n'amahanga nayo akora ubucukumbuzi bwayo kandi ibintu birigaragaza rwose ubungubu isi yabaye umudugudu abantu bakoresha ikoranabuhanga babasha kubona ibintu byose urumva naho kubihungira ahari ariko nyine nabo barabona yuko bikwiye kugira ngo guhisha nyine ayo makuru niyo mpamvu nibyo ngibyo ni ukugira ngo bahishe amakuru gusa ni uguhisha amakuru mu gihe byamaze kugaragara ngira ngo ku mbuga nkoranyambaga abazikurikira babibonye hari abasirikare bakuru bo mu ngabo z'u Burundi babiri ku rwego rwa majoro bamaze kuba bicirwa muri iyi mirwano nkuko rero byagiye byigaragaza kugeza ubu ngubu bikomeje kugenda bigaragara ko umunsi ku munsi igisirikare cy'u Burundi kikomeje kugira ibyago kuko mu baraba abamajoro arimo abamajoro witwa Majoro Nesfori Ndayiragije na Majoro Pascal Ngendakumana Arias Faraja kuki igisirikare cy'u Burundi gikomeje guhakana aya makuru mu gihe n'ubundi hari abasirikare babo bakomeje kugwa ku rugamba babumva ko ibi bazabeshya kugeza ryari mu by'ukuri urumva mu by'ukuri nyine nibyo mubwira nta garanti bifite nta n'igihe cyo kubibeshya kinini
gihari bizabagora n'ubundi kuzakomeza guhisha aya makuru kubera yuko ni ibintu byigaragaza. Urumva ni ikibazo gikomeye, ariko mu by'ukuri ntaho kuhishira bafite, ntaho kwikinga bafite, ibintu byose byashyizwe hanze. Hari abakunda kusoma Bibiliya, hari ahantu handitse ngo umwenda wari ukingije ahera cyangwa ahihisha, ubwo ngubwo nyine ngo warangije kuvaho, biragaragara nyine. Yego, igihe kizagera bigaragara ukuri kujya hanze. Kugeza ubu ngubu ukurikije ibyo wabonye, imyitwarire y'abasirikare b'u Burundi bari ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, uvuga ibyo wabonye cyangwa si byuze, wabonye byifashe bite? Ikiriho bari kwijandika, byo ni ibintu bigaragara, bari kwijandika mu ntambara bahanganye na M23. Ikindi kandi barimo barakora ibikorwa bibi mu baturage, bafatanya n'abazarendo muri bya bikorwa byabo, cyane cyane iyo berekeje mu bikorwa ngo byo gusaka bahigahiga ngo aba M23, aho ngaho niho akunda kubera ibintu bibi cyane by'ihohotera rya hato na hato. Ikindi kandi kujya ku rugamba byo rwose ni ibisanzwe, ni abasirikare bajya ku rugamba kurinda umutekano mu bice bitandukanye FRDC iyoboye cyangwa se igenzura. Abarundi baba barimo barakomunikana n'abaturage kubera urumva ururimi rwabo ni ururimi rwumvikana n'igiswahili bagerageza, ariko abenshi kuri ibi bice abenshi bavuga ikinyarwanda, n'ubundi usanga barimo barahuza amajwi n'ubundi babasha kuganira bikumvikana. Ubwo rero njyewe ibyo nabonye rwose nuko abasirikare b'u Burundi bari muri iyi ntambara byeruye. Yego, mu minsi ishize wari watubwiye ko muri Rubaya bitari byoroshye, uri kutubwira uti abasirikare b'Abarundi nyuma y'amafaranga bahawe bikomeje kuba byateza ibyago abaturage, byo kugeza ubu ngubu byifashe bite? Bo bisana ibyagabanutse kubera yuko urabona bahugiye ku rugamba, ariko kuri iyo minsi nyine, iyo minsi bari guhembwamo cyangwa ibyo byo byarabaye cyane, barijanditse mu bikorwa by'ubusinzi n'ubusambanyi, n'amafoto n'amajwi byose byagiye bijya hanze bari mu tubari n'ahandi. Urumva ibyo ngibyo byo byarabaye, ariko bisa naho ubu ngubu byagabanutse kubera yuko barimo barahanganye n'urugamba, kuko nk'ahariya ku musozi wa Mushati bari bahamaze iminsi ari benshi, ariko n'ubundi byaje kurangira habereye imirwano yo ku rwego rwo hejuru. Urumva rero nta bwisanzure cyangwa bw'inyagambo bafite bwo kujya muri ayo. Yego, naho kubirebana n'abasirikare b'u Burundi byavugwaga ko bamwe baba baratashye, by'umwihariko abari bari muri ubu butumwa bwa East African Community, byo amakuru ufite n'ayahe agezweho? Ayo makuru sinzi nimba barabonye abantu bikusanya, ariko kubera njyewe nta wigeze abyandika, cyane cyane nka East African Community Regional Force ibashinzwe, simpamya yuko ari byo, kuko ntabo twigeze tubona mu by'ukuri. Yego, ntabwo twigeze tubona kereka nimba wenda hari ababarubutse baba baracitse biraya maguru bivugwa ko baciye, ntago nta makuru y'abatashye mu by'ukuri njye mfite. Yego, mu nama y'akarere iherutse kubera Arusha, ndavuga East African Community, banzuye ko bitarenze ku itariki 8 Ukuboza 2023 izi ngabo zose za East African Community Regional Force zigomba kuba zamaze kuva ku butaka bwa Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo. Mu by'ukuri kugeza ubu ngubu urabona imyiteguro y'izi ngabo, ndavuga ingabo za Sudani y'Epfo, iza Uganda, iz'u Burundi ndetse n'iza Kenya zatangiye guzo kuba zagenda, urabona imyiteguro kuva muri iki gihugu igeze mu gihe buri minsi ibiri? Urebye bisa naho babikora wenda babikoreye mu bigo byabo bibitegura, ariko nta myiteguro yo ku mugaragaro ihari, kubera yuko abakiri mu birindiro byabo baracyajya n'ubundi ku mapatrouille nk'uko bisanzwe. Urumva nta rindi shusho nk'umuturage yapfa kubona, keretse hari ibibayeho nyine byo hanze, ariko mu by'ukuri nta myiteguro turi kubona idasanzwe yabo ngabo bose.
Yego, twari twabonye gahunda yavugaga ko igisirikare cy'u Burundi gishaka kubanza gukurikirana ibishyanye n'intwaro zazanywe n'aba basirikare, aho twari twabonye ko bashaka kugenzura bakamenya niba izasanzwe zose zishyanywe mu rwego rwo kugira ngo bakumire ko izi ntwaro zasakara mu mitwe yitwaje intwaro isanzwe n'ubundi yarayogoje ndetse yarazengereje abaturage batuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki gikorwa cyo cyaba cyaratangiye cyo kuba hagenzurwa, ndavuga by'umwihariko kuri Kenya yatangiye gukora withdraw. Oya, na nabyo twabonye, ariko ubwo kubera yuko byasohotse n'undi kigaragara abazajya babikora nyine wenda ni mu buryo bwabo, ariko ntabwo ari ibintu bye bijya ku karubanda ngo abaturage babe babimenya, ariko urumva byanga bikunda nimba byarasohotse bagomba kujya babikora kuko urebye utekereje neza mu by'ukuri birakenewe. Kuko biramutse bidakozwe ngira ngo twari twarebye ibyago byinshi rwose byateza. Ariko ndabona ashobora kuba n'ubundi bizoroha kuko twabonye abasirikare b'u Burundi bifotozanye na Wazalendo, tubona umusirikare w'Umugande nawe yifotozanye n'aba ku ruhande rwa M23. Ibyatumye bamwe batangira gukeka bakavuga bati igisirikare cy'u Burundi kiri gukorana na Wazalendo ndetse n'imitwe yitwaje intwaro ni mu gihe icya Uganda nacyo cyashinjwe gukorana na M23. Mu by'ukuri ubona hatabayeho igenzura ry'izi intwaro zazanwe bidashobora kuba byashyira mu kangaratete Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na idasanzwe yorohewe n'umutekano muke? Urumva nyine iyi ntambara ni intambara irimo amacenga menshi. Byo nyine kuba ubutumwa bwawe butamaze igihe, ibyo byose bigiye bifite impamvu. Niyo mpamvu n'ubundi bagomba gukontorora buri kimwe, kuko biramutse bitabayeho rwose ibyago byaba kandi ibyago bibi cyane, cyane cyane ibyago byo gusigara mu kangaratete n'ubundi igaterwa n'imitwe yitwaje intwaro. Nubwo n'ubundi bagirije umunyenge rwose, ariko na leta ubwayo yarabyikoreye, yashyizemo imbaraga nyinshi mu guhereza imitwe yitwaje intwaro nyine. Urumva n'ubundi uko byasa kose bagabanya kwiyongera kwabyo, ariko n'ubundi ntagaruriro mu by'ukuri, kuko barangije gukora amakosa, kandi leta ubwayo niyo yakomeje gukora amakosa yo gukomeza guhereza imitwe yitwaje intwaro n'ubundi izo ntwaro. Yego, ubundi mu by'ukuri ubona zira ntwaro zahawe Abazalendo leta izigenzura gute? Nta buryo bwo kuzigenzura buhari budasanzwe, ntabwo rwose ntabwo, kubera yuko ni abarwanyi bo mu mutwe w'Abazalendo, ni abarwanyi bashobora kwitahira uko bishakiye bigira mu mago yabo, ni abarwanyi bashobora kwinjira mu makaritsiye uko bashaka, bamwe nta bigo bafite babamo aho bamwe, urumva rero nta bugenzuzi bwazo budasanzwe mu by'ukuri buhari. Bivuze ko buri Muzalendo yatashye yicyuriwe mu rugo cyane rwose arayijyana, none yajya he, yayireka gute kuyijyana? Kugeza ubu se haba hari bimwe mu bikorwa byagiye biba bikoreshejwe intwaro zatanzwe na leta wenda bikagira ingaruka ku baturage? Ni byinshi cyane duhora tubibabwira. None se iryo terabwoba ryose bakoresha cyane cyane igihe bagiye gusaka abaturage bagize ngo si intwaro bakoresha, iyo se hari ubananiye cyangwa se akagira uburyo ki nawe atumva ibyo barimo barabwira ugira ngo si ibyo bakoresha bakarasa? Ni byinshi, iyo basahuye, iyo bagize gute, babikoresha barwana, bikarangira n'ubundi bigeze mu baturage b'abasiviri, ibyago byo rwose bikomeje gutezwa n'izi ntwaro ni byinshi. Yego, kugeza ubu ngubu bikomeje kugenda bigaragara ko leta ya Kinshasa iri guhitamo imirwano, ndetse mu makuru dufite twamenye ko SADC yamaze kudiployinga ibikoresho. Kugeza ubu ngubu harabura iminsi mike ngo SADC nayo ize. Impumeko abaturage bafite kuri iyi mirwano mishya ishobora kuba yakongera kuba ni iyihe? Ahubwo ntekereza ibya SADC nabyo bishobora kuba birimo amacenga tutazi, kubera yuko yakabaye ubundi ubu ngubu turi ku munsi wa gatatu w'icyumweru, yakabaye iribuze muri iki cyumweru, kubera ko mu cyumweru gishize twavugaga ko ari bwizaza nyuma y'uko Perezida Félix Antoine Tshisekedi
asinya amasezerano ariko nayo ndatekereza uko ndi kubona wagira ngo nta gahunda ihari ubwo ngubwo rero ntago wamenya ngo icyayo ni ibiki usibye ibyo nyine gukomeza gutegereza tukazabona barandinga wenda bagera mu mujyi wa Goma yego barandinga bagera mu mujyi wa Goma kugeza ubu ngubu M23 nkuko bigaragara ku mbuga nkoranyambaga kuri update baherutse gutanga ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 bagaragaje ko bamaze gufata intwaro nyinshi za FRDC akaba ari intwaro bigaragara ko ziremereye ndetse akaba arimo n'ibikoresho bindi bya gisirikare ibi ntibishobora kuzagora SADC kubayangana na M23 mu gihe amaze kwibika ibikoresho biyingayinga ibya FR ibya iby'umwanzi wabo ikiriho by'ibyo rwose ni ibintu bigomba kuba kubera yuko M23 mu bintu byose yivuga ngirango warabyumvishije nta narimwe bigeze bagaragaza ubwoba ku gisirikare cyo cyose gishobora kuzagira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nta bwoba bafite baravuga ko bagomba kurwanira uburenganzira bw'abaturage baravuga ko bagomba guhangana nabo bakabona uburenganzira bwabo baravuga kandi ko bagomba kuguma ku butaka bwabo n'ababyeyi babo urumva rero gukomeza gutya bafata intwaro urabona intambara bagiye kwimaramo hafi imyaka 2 badasohoka usibye no gufata intwaro mu mirwano bakora n'amadiri n'ubundi yo kuzigura yaba niyo mitwe itwaje intwaro bakayizambura bakazigura urumva byanga bikunda bizaba ari urugamba rukomeye ku gisirikare icyo ari cyo cyose kizinjira muri iyi ntambara kizi ko M23 yoroshye ntabwo bizaborohera bazarwana n'ubundi bizakomeza kandi bizamara igihe kinini yego mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru nimvuga ko ibintu bikomeye ntabwo ndaba mbeshye ngira ngo wanyemerera tukagana ku musozi ariko tugasoreza kuri inkuru yo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo naho tukabwira baho uko bimeze nibyo yego nahitwa Ndondo ya Bijomba ahateguye ibindi biganiro bihuriza bizahurizwamo amoko yo mu Ruvira nyuma y'imvuru zitandukanye zagiye ziba hagati y'amoko yo mu bice by'imurenge cyane cyane Ndondo ya Bijomba na Rurambo yo muri teritwari ya Uvira muri Kivu y'Amajyepfo hongiye gutegurwa ibiganiro byo guhuza amoko yose aturiye aka karere nyuma yakaba ari inama igomba kubera hitwa Imasango ibi ni ibiganiro byateguwe ngo bigomba kubera mu gace ka Masango agace kari karabaye isibaniro kuri ubu ry'amoko dore ko ubusanzwe ariho hahitaga haza imvururu ndetse zikaba zateza ibibazo ibyo biganiro bizongera kuba ku itariki ya 8 Ukuboza 2023 bikazabera muri lokalite ya Masango muri groupement ya Bijomba nk'uko isoko y'amakuru abivuga umuntu uri iminembwe akaba rero atangaza ko biriya biganiro bizaba bigamije gushakira akare k'imisozi miremire y'umurenge amahoro ni ibiganiro biteganyijwe ko bizanitabirwa n'amoko arimo y'abanyamurenge ababembe abanyinzu abavira ndetse n'abafurero bamwe rero mu bateguye ibi biganiro batangaza ko intego nyamukuru y'ibiganiro ari ugushakira hamwe amoro y'akarere n'amoko aturiye muri groupement ya Bijomba ndetse n'abakareberera hamwe aho rero bagomba gukora ibyo iyo bwabaga kugira ngo amoro ayongere agaruke tubitse ko izi gahunda z'ibiganiro arizo zatumye akarere ka Bijomba gateri intambwe mu bijyanye no kugarura amahoro aha twavuga nko kurema kw'amasoko yari yarafunze ndetse no kongera gusubiza abashumba inzuri zabo bari barambuye ndetse n'amatungo yabo bikaba rero byaravuzwe ko ibiganiro bizayoborwa n'ingabo za leta ya Congo Kinshasa FRDC hamwe n'ingabo z'u Burundi FDNB zihurije mu kiswe tafoke ibyo biganiro kandi bizanitabirwa n'abatware b'amoko yose aturiye groupement ya Bijombo duhereye ku buyobozi bwa groupement ya Bijomba bwana Rwigina rwizihirwa n'abandi benshi bazaba bamuherekeje iki gikorwa kikazaba kimaze guba cyafatwa nk'intambwe ikomeye izabitewe mu kuba bazana umusaruro wo kuba barandura ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bwana Omar Shukurani
ndakumva ndatekereza ko iki gikorwa cyatafoke kiri guriza mu ingabo z'u Burundi ndetse n'iza Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo muri CD Kivu ni igikorwa kigiye kumara umwaka urabona intego bihaye yo gukemura ibibazo by'umutekano muke birangwa mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo bazabasha kubigeraho neza ndetse ibibazo bigakemuka urumva ibyo byibura wendi kuva batangiye gukoresha uburyo bw'ibiganiro n'ubwumvikane bishobora kuzagira nyine umusaruro ariko nanone ni akomeza kubamo uburyo bwo gukoresha intambara ndetse n'intwaro ntago bizapfa gushoboka ariko wenda kubera yuko hatangiye kugenda hakoreshwa manama n'ibiki byose bishobora kuba wenda bizagira icyerekezo ni nicyo wenda nakubwira aho kuko ibiganiro byibura biruta intambara yego bifatiramo ibyemezo bigiye bidafite aho bibogamiye cyangwa se wenda bibasha kurengera abarenganwa bizagenda neza yego bizagenda neza ndumva twasoreza nga keretse nibari izindi update ufite watubwira urebye na zindi update usibye ko mu migitandukanye ya Sake Goma hakomeje kuranga ubwoba bukomeye cyane ku baturage kubera barimo barabona impunzi ndetse n'iyo mirwano ikomeza kuvuga hirya no hino urumva nago byoroshye yego turi buze kugenda tubigaruka umuzindi update reka dushimire ababanye natwe nawe Umari shukurani ndagushimiye cyane murakoze.